ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye ko gucinya uwo mwashakanye bidaterwa nuko mubana distance cyangwa abagabo batinda hanze yagera mu rugo akumva buzamaho. Tubifuriza ibihe byiza, tubifuriza kugomeza kugubwa neza aho muherereye. Rero mudukurikira cyane ku irembo rya TV nk'uko bisanzwe. Iki ni cya kiganiro cyakunzwe na benshi, aho tugaruka twibaza ku muryango, tuvuga ese ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana, na makuba ni ibyago, ese ni iki cyatuma dutandukana n'urukundo rw'Imana. Ariko uyu munsi rero turi kumwe n'abakozi b'Imana n'ubundi bari bugaruke bakatubwira kuri izo mpamvu, cyane ko tujya turi tukabona abantu barimo baratandukana n'abakristo bagatandukana. Rero uyu munsi turaza kuba twibaza ngo hese ni izihe mpamvu ziri kubitera ko ibyo bintu byeze bimeze nk'icyorezo nabyo ubwaryo. Rero mbere yuko wenda twinjira muri iyo gahunda nyirizina, reka tubanze tubakire. Turi kumwe n'umukozi w'Imana, umuyobozi w'umudugudu wagatenga, reka abibwire hanyuma tuze kumva n'undi mushyitsi uri hano hagati. Yesu ashimwe. Nitwa Pasteur Bwate David. Yesu amuhe umugisha. Reka twakire undi mushyitsi uri hano nawe. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Mugabo w'Indekwe Yosefu, haba umushumba wa paruwasi ya Gatsata ADPR. Yesu abaho umugisha. Kuri mikoroni Cyprien Hakizimana, nk'uko mubizi ndi mwarimu. Ariko hanyuma wenda dutangira ikiganiro cyacu, reka tubanze dusenga gatoya. Mana, ndagushimiye kugira neza kwawe n'imbaraga nyinshi zawe muri aya magambo tugiye kuvuga. Umwanya utari munini, turasabye kugira ngo uyumva amubere umugisha, buri muntu wese yumve icyo agomba kumva kandi kimugirira umumaro, mu izina rya Yesu, amen. Dutangira ikiganiro cyacu, twatangira tubaza umushumba. Ubundi mushumba, urugo ni iki? Urugo ubwaro. Urugo ni umushinga w'Imana. Ntabwo ari umushinga w'umuntu uwo ari we wese. Si umushinga w'umunyabwenge uwo ari we wese wo ku isi. Nta wundi muntu watangije urugo, ni Imana. Niyo mpamvu rero mwise umushinga w'Imana. Umushinga w'Imana. Ubwo none se niba ari umushinga w'Imana, umuntu wese yemerewe kuwukora cyangwa n'Imana itanga uburenganzira ngo ukore uwo mushinga? Imana ntabwo ari itanga uburenganzira ngo ukore uwo mushinga, ahubwo niyo yawutangije. Niba rero yarawutangije, umuntu uwo ari we wese wujuje ibisabwa n'amategeko y'igihugu abamo cyangwa se n'itorero abamo, aba yemerewe gukora uwo mushinga. Imana ibahe umugisha. Reka wenda tujye ku rundi ruhande tubaza pasiteri, anagaruka cyane ku nyigisho z'ubushize n'ubundi yari yatwigishije ko abantu bajya bacika intege. Ese gucika intege mu rugo umuntu akumva arananiwe, ubwabyo ni icyaha cyangwa se niba aramutse sacitse intege na yahe mahirwe yabasigaranye? Reka tubaze Pasteur David. Gucika intege kubaka urugo bikakunanira, warugize uti ubwabyo ni icyaha, bitewe n'ibyaguciye intege bishobora kuba icyaha. Kuko nk'uko iri jambo dushingiyeho rivuga ngo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo, ko nta kintu na kimwe gikwiye kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo, hakabayeho kwihangana. Rero iyo umuntu yabuze kwihangana ashobora gukora n'amakosa kubera ko yabuze kwihangana. Urugero rutoya kugira ngo byumvikane, ushobora gutaha wagera mu rugo ugasanga hari ibyo umudamu atatunganyije.
wasanga hari ibyo umudamu atatunganyije ukarakara, wamara kurakara ukabura kwihangana, ukaba wagira umujinya, ukaba wamukubita urushyi cyangwa se ugakora n'andi makosa. Rero iyo ubuze kwihangana ushobora gukora amakosa menshi. Niyo mpamvu umuntu wubatse urugo kugira ngo yubake urugo rwe neza abakwiye kwihangana, nibyo bishobora gutuma urugo rwawe ruramba. Icyo nacyo nicyo wenda tubaze musho yatubwira nibura ibintu nkabingahe bishobora kunyeganyiza urugo, ariko nibindi nibura nkabingahe byarwubaka. Urakoze cyane. Mugenzi wanjye Davide avuze neza, aravuga ati urugo rwubakwa no kwihangana. Ariko reka nongereho ikindi mbere y'uko nsubiza icyumbajije. Buriya no mu miterere y'umuntu hari umuntu ukunda gukuririza utuntu. Kugira ngo wubake urugo neza, uba ukwiye kumenya uwo mwashakanye, nawe akamenya wowe ubwawe. Ntabwo umugabo n'umugore babereyeho kugenzurana ngo akantu kose ukabyaza ikibazo, akantu kose ukabyaza ikibazo. Hari ingo zijya zisenyuka ukareba n'icyazisenye ukakibura. Icya mbere, ugomba kubaka urugo uziko ugiye kubaka urugo nyine. Ntabwo umugabo abereyeho kugenzura umugore, umugore ngo agenzure umugabo nk'umukozi baguhaye mu rugo kujya ureba amakosa. Usibye n'umugabo n'umugore, hari n'amakosa ashobora gukorwa n'abo twita ngo turakoresha. Ntidukuririze ibintu ngo tubigire birebire. Hanyuma rero warumbajije ute se hakorwa iki cyatuma wenda urugo rushobora kuramba? Reka mbanze mvuge mu magambo magufi. Ubundi gusenya urugo ubugomba kumenya, kandi ndabwira umugore mbwire n'umugabo, mwebwe abantu badukurikiye mwubatse, kuko gusenya urugo bishobora kuba intandaro ya buri wese. Icya mbere, kubaka urugo ugomba kuba uzi ko ugiye kubaka urugo ubishaka, ntabwo ari ibintu byo gukinisha. Kuko gusenya urugo ni ibyago bikuriye ibindi byago byose bibaho. Murindi jambo ndashaka kukubwira ngo nubona umuntu yasenya urugo, ujye umenya ko agize umwaku uri hejuru y'iyindi myaku. Umwaku murawumva? Umuntu yavuga ati naramukanye umwaku. Ariko gusenya urugo ni umwaku ugize uruti indi myaku yose. Icyo nugifata utyo mu buzima uzajya witonda. Kuko muri iki gihe cy'iterambere usanga hari umusore cyangwa umukobwa ushaka ngo nibinanira nzabireka, babigize nk'ibintu bisanzwe. Gusenya urugo si ibintu bisanzwe, ni umwaku uruta indi myaku yose uzaba ugize mu buzima. Kubera ko Imana, niko nababwiye, niyo yatangije uyu mushinga wo kubaka urugo. Iyo usomye mu gitabo cy'Itangiriro ibice bibiri umurongo wa 18, haravuga ngo Uwiteka aravuga ati si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ni umushinga rero w'Imana. Wowe rero ugomba kwitonda kugira ngo umushinga w'Imana utazahombera hagati. Hanyuma rero iyo wubatse urugo utari tayari, uri muri abo bibwira ngo nibyanga, ntabwo kubaka urugo ari ikintu uvuga ngo nibyanga, ntibikwiye no kwanga, kuko ntabwo Imana ari icyifuzo cy'uko ugomba gusenya, kuko Bibiliya idusaba ko tugomba kubana akaramata. Hanyuma rero ibintu byatuma urugo ruhoraho, ngaruke ku ijambo Davide yavuze, icya mbere ni ukwihangana. Ariko iyo tuvuze ikintu cyo kwihangana,
ni ukwihanganira igikomeye. Deja si impamya, umugore yakoze iki? Ese umugabo yakoze iki? Usanga hari igihe byonyine kuba umugabo telefoni yamuzimiyeho agatinda gutaha, umugore ugasanga yarakaye. Wa mugore we warakajwe n'iki? Telefoni yamuzimiyeho. Icyo ntago ari ikintu rero wanasaba ngo Imana ijye impa kwihangana. Ibyo ni ibisanzwe mu buzima. Twaza kureba tubonye umwanya, ese ubundi bintu byihanganirwa ni ibiki? Se n'utuntu twose Imana rero ibafasha. Reka tubaze Pasiteri David, abantu benshi bajya gusenya, uretse ko wenda bamwe banapfa n'imitungo, hari igihe bamwe bapfa imitungo abandi bagapfa message ngo yabonye muri telefone y'umugabo cyangwa umugore, bikaba intandara akavuga ati jyewe nabonye message, undi ati mbona message yanditseho y'umugore ije muri telefone y'umugabo wawe, ati bigaragara ko ashobora kuba afite undi mugore, undi ati ampishaho amafaranga ari. Abantu bafite ikibazo nk'icyo ngicyo mubafashe iki nk'abapasiteri? Urakoze, ndaza kubigarukaho, ariko reka tubwire abantu badukurikiye, yaba abagabo cyangwa abagore cyangwa abatekereza kubaka, abasore n'abakobwa, nk'uko pasiteri yarabivuze, ntago kubaka urugo ari ugukina. Ntago wakubaka urugo utafashe icyemezo ngo urwo rugo ruzarambe. Rero kuba urugo rushobora kuba rwasenywa n'ibintu bito bito ni ibigaragaza ko umuntu aba yaragiye mu bintu atatekerejeho neza. Mbere yo kugira ngo wubake urugo, ni ibintu ugomba gutekerezaho neza. Ntago uba ugiye gukina, yaba umugore yaba umugabo. Tugenda duhura n'ibibazo nk'ibyo bigiye bitandukanye, ariko rimwe na rimwe ugasanga ari ibintu abantu baba batatekerejeho. Ariko nta muntu ukwiye gukinisha kubaka urugo, nk'uko pasiteri yarabivuze, uyo ugize ibyago ugasenya urugo, ubuhuye n'ikibazo gikomeye mu buzima bwawe bwose. Ni nayo mpamvu mu kubaka urugo uba ukwiye kubitekerezaho. Bwa mbere ndabwira urubyiruko, abasore n'abakobwa, ntago ari byiza ngo ubonye umuntu muvuganye rimwe uhise uvuga ngo ndagukunda twabana, ugasanga iyo ni turufu abantu birirwa bakoresha. Rero kubaka urugo, iyo usenga Imana, ni ibintu ugomba kubanza gusengera Imana, ugasaba Imana ikagushyigikira muri uwo mushinga wawe. Ntago ushobora gupanga kubaka inzu ngo buke mu gitondo ugende usize ikibanza ushyiremo amabuye nta mafaranga ufite, ahubwo urabanza ukabitekereza ukareba ese inzu izahagarara amafaranga angahe, fondasiyo izatwara amafaranga angahe, kuyizamura bizatwara amafaranga angahe. Kubaka urugo rero nabyo, kugira ngo wubake urugo ruzaramba, nuko ubanza kubitekerezaho, ukamenya yuko utagiye gukina, wa mukobwa we uvuye iwanyu ugiye kubaka, wa musore we uvuye mu muryango ugiye kubaka. Icyo gihe nujya kubaka ufite intego, uzubaka urugo kandi rukomere. Tugaruka rero kuri ibi bintu bitoya bisenya urugo, message, aho gasanga umugabo yarakaye, umugore yarakaye, nibyo turi kuvugaho. Ntago kubaka urugo uba ukwiye kumera nk'umuntu, niba uri umugabo ugahora ushaka impamvu ku mugore, umugore nawe agahora ashaka impamvu ku mugabo. Hari ibintu biba bidakwiye gusenya urugo. Kandi akenshi muri iyi minsi turimo, urajya kureba ugasanga ibintu birimo birasenya ingo ni ibintu bito bito bitanaremereye, ariko mu by'ukuri ibyo ngibyo ntago abantu bari bakwiye kubishingiraho ngo basenye urugo. Abantu bubatse ingo bari bakwiye kubirenga, bakamenya yuko kubaka urugo icyambere habamo ibibazo. Ntago twabwira abantu ngo ingo zose cyangwa ngo wubatse urugo rutazahura n'ibibazo, wubatse urugo uzahora wishimye urimo uraseka, hari igihe uzahura n'ikibazo. Niyo mpamvu rero icyambere ugomba kubanza gusenga Imana, uwo mushinga winjiyemo ukawuragiza Imana, wahura n'ibibazo ugasenga Imana, wahura n'ibyishimo ukayishima.
Rero ibingibi byo gusenya ingo za hato na hato bitewe n'ibintu bito bitoya, icyo ikibitera nuko abantu baba bapanze umushinga batabanje kuwutekerezaho bamenye icyo bagiye gukora n'iki. Mu minsi ishize nahuye n'umudamu ambwira ko umugabo yamutaye. Ndamubaza eske umugabo yagutaye gute, byagenze gute? Umugabo twaraganiriye nta kibazo twagiranye, ajya mu kazi atangira ambwira ko abayo, atangira ambwira yuko ngo afite akazi keshi, hajeho guma mu rugo. Ndamubwira nti sabandi ko batashye imirimo yose yahagaze, byagenze gute? Aza gusanga umugabo yarashatse undi mugore. Nkibaza nko kuri uwo mugabo ushobora guta urugo nta kibazo yagiranye n'umugore, kandi yasize umugore afite umwana, asiga afite n'inda, ubwo umugore yaje kubyara aba mu buzima bubi. Ibyo rero abantu bagakwiye kugira n'umutima w'imbabazi, yaba abagabo bakagize umutima w'imbabazi n'abagore bakagira umutima w'imbabazi. Kuko iyo watangiye umushinga wo kubaka urugo, hari igihe utangira kubaka urugo Imana igatangira baha n'umugisha ikabaha abana. Iyo rero mugiye gusenya urugo mumajije kubyara, muba mugiye guteza, muba mwiteje ikibazo ubwanyu, muba muteje ikibazo imiryango mwavukiyemo. Ugasanga ni ibintu bidakwiriye, ibi bintu bidafite uburemere, yambwiye nabi, yandakaje, yatashye atinze, ibyo bikaba ikibazo. Hari ibintu biba bikwiye kuganirwaho, ntibibe byaba intandaro yo gusenya urugo, mukabiganiraho. Ni nayo mpamvu umugabo cyangwa umugore wubatse urugo, ikintu cyubaka urugo mu bindi byubaka urugo. Pasteur yaravuze ibintu bishobora gusenya urugo, ariko mu kintu gishobora kubaka urugo rugakomera, nuko umugabo akwiye guha umwanya umugore, n'umugore nawe agaha umwanya umugabo, bakaganira. Nibaganira kuri bya bindi umugore yibaza, kuri bya bindi umugabo yibaza, bazabibonera ibisubizo. Naho kurakara ugafata icyemezo kitari cyiza bitewe n'impamvu zitandukanye, ntago ari byo. Ntabwo bikwiriye rero ko umuntu asenya urugo kubera impamvu zidafatika, ariko kibitera haba habuzemo ibiganiro. Turaza kugaruka wenda tubihuza n'umwanya wa muri iki gihe, umwanya w'abantu ubwabo nabo babanye muto, ariko wenda tubaza umushumba ku iki gihe. Bigaragara ko iyo urugo rutangiye haba hatangiye iperereza ku bashakanye, umwe aperereza undi yagiye he, yarari he, iryo perereza rigasoza rirushenye. Ikindi cya kabiri usanga hagati y'undi umwe avuga ati kuki ibyo wirugamo ni ibiki bituma utampamagara, undi ati ntumvugisha ntugira gute. Iyo mubaha inyigisho mubafasha iki kuri iki kintu? Usanga akenshi mu makosa akorwa abapasiteri batakibonera umwanya abana bagiye gushyingirwa igihe gihagije cyo kubigisha. Ariko ndavuga ngo nubwo ni inyigisho zikwiye kandi akaba ari nziza, ariko buriya umuntu wiyigisha ni ufata ku rutugu inyigisho akurikira. Icyo nagira ngo ngire inama abakurikiye, wenda ukomoje icyo nicyo bita urwikekwe. Hari igihe ibintu uwo mushinga uhera mu itangiriro udakomeye. Icya mbere ni uko umuhungu n'umukobwa bakwiye gufata icyemezo cyo kubana bose bakundanye. Uru rukundo mvuga ni rwa rundi umukobwa bavuga ati uriya musore nta wundi mbona umuri hejuru, ngiye kumwiyegurira, mwegurire ubuzima bwanjye. Bibiliya iravuga ngo tibakiri babiri, bagomba kuba umwe, kandi ikintu ntigishobora kuba kimwe n'ikindi atari uko bahuje. Ntago rero nk'uko David yabivuze kubaka urugo ni umushinga udakwiye guhubukirwa, umusore abakwiye kwitonda akagisha inama Imana nawe ubwe agakunda, ukabona ko umukobwa ugiye kubana nawe umukunze, n'umukobwa nawe agomba kubenguka ari uko yitonze yagishije inama Imana kandi nawe yakunze. Ibyo ni ibintu bibiri bya ngombwa tudakwiye guca ku ruhande. Ntago rero umukobwa niba yakunze umuhungu
ibyo bizatuma na ya mibanire yabo nta rwikekwe ruba hagati yabo kubera uko bakundanye. Bishatse kuvuga se ko abantu bagira urwikekwe batigeze bakundana? Nibyo. Icyo sinatinda kugisubiza. Niba jyewe ubwanjye nkwiringiye, kwiringira kwizera umuntu biragoye, ariko Bibiliya natwe ubwacu idusaba kwizera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi uzabimenyesha abantu bameze bo kwizerwa. Byaba bigayitse rero kuba ndi umugore nkabana n'umugabo nta cyizere mufitiye, kandi udafitiye icyizere nta n'urukundo ruba ruhari. Niba umugabo yagiye umuriro ukamushiriraho cyangwa utamushiriyeho, cya cyizere umufitiye na rwa rukundo ntago uzasiga ruhaharaye. Uvuga ute sari? Erega aba badamu cyangwa aba bagabo iyi si ya none barayizi ko ari ugupapuza. Iyo telefone yagize yazibye abavuga tubyaza kuza barayizi. Iyo si yo gupapuza tugezemo ntago ikwiye, kuko ubu ngubu asigaye avuga ati umugabo ubara ko ari uwawe ahagarutse atari ko yavuye. Imyumvire nk'iyo buriya icyuho kiba cyapa, uba wamaze kwicira icyuho cyo kugira ngo uzasenye. Umuntu yarakwiye kubaka mu bitekerezo bye umuryango wo kubaka kuruta guhora utazura ibintu byo gusenya. Icyo ni cyo umuntu akwiye kubaka. Ubundi Bibiliya igaragaza ikintu kimwe kigomba gusenywa, wenda mu minota mike icyo sinava kimwe Bibiliya kivuga yeruye na abankurikira mu nyumve. Utundi twose n'udupapira no kuko budashaka, ariko kimwe ni ugusamba. Icyo Bibiliya iracyemera, kuko umugore ntagasangirwa n'umugabo ntasangirwa. Ubundi usibye no kubashakanye gusambana ni icyaha. Ubundi kigizwe bavuga gusambana, ariko reka dufate igice gusamba wakongeraho na ubundi ni ugusamba. Ni abantu babiri baba barimo basamba. Icyaha cy'ubusambanyi ni icyaha kibi no kubatarashakanye. Nge si bimwe amategeko y'isi avuga ngo ariko bamufashe ku ngufu cyangwa umuntu atujuje imyaka. No, umuntu ari hejuru y'inyamaswa. Bibiliya ivuga ko umugabo agira uwe mugore n'umugore akagira uwe mugabo. Iyo rero mu rugo hinjiyemo ubusambanyi, icyo ni nacyo gye navuga. Wavuga uti reka mbe mbyihanganiye nsenge, utundi twose nta bibazo. Ubundi abantu babana babiri utubazo ntitwabo, utwo ntagara utwo kwihangana. Ariko urugo iyo rwinjiyemo ubusambanyi kiba ari ikibazo gikomeye. Icyo na Bibiliya yemera ko gishobora gutuma abashakanye batana. Ariko tubaze pasiteri, ni ukuvuga iyi mpamvu yo gusambana abantu basambanye ku bakristo, umugabo cyangwa umugore umwe agaca iruhande akarenga agasambana, baje kwa kagatanya mwayiba? Ntago umuntu yasambanye, umugabo yasambanye cyangwa se umugore yasambanye bakaza kwa kagatanya. Twebwe isezerano dusezeranya abashakanye, tubasezeranya kubana akaramata, ko bagomba gutandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Iyo rero bagiye muri izo ngeso z'ubusambanyi n'ubundi ntago baba bakira bitorero, baba baguye, baba bagiye mu byaha, ntago tuba tukibabara nk'abanyetorero. Ni nayo mpamvu rero burya iyo umuntu yasambanye akenshi nubwo bigorana kubimenya, ariko nanone tutabura no kubivugaho muri uno mwanya tubwira abadukurikiye bose, Satani yateje uwo mwuka w'ubusambanyi. Makuru menshi hirya no hino, ingo zirimo zirasenyuka bitewe n'ubusambanyi.
abagabo barimo barafatirwa ahantu hatandukanye, abagore barimo barafatirwa ahantu hatandukanye. Uyu ni umwuka mubi winjiye, ariko abantu bari bakwiye gusenga Imana. Ni umwuka utarukwiye gufata abantu basenga Imana rwose. Iki cyaha kirimo kirasenya ingo nyinshi cyane. Rero mu gihe umugabo n'umugore baguye mu cyaha cy'ubusambanyi, umwe muri bo bakaza kudusaba gutandukana kubera ko umugore avuze ko yafashe umugabo cyangwa umugabo yafashe umugore, twebwe tuba twarabasezeranyije akaramata, tukabemerera ko cyokoza urugo rushobora gusenyuka, tukaba twakwemera gusezeranya umwe muri bo, keretse ari Yesu agarutse, birumvikana yaba yabatwaye, itorero ryaba ryagiye. Icya kabiri gishobora gushingirwaho tukemera gusezeranya uyu mugabo cyangwa tugasezeranya uyu mugore, nuko yaba uwo bashakanye atakiriho. Niko amabwiriza y'itorero ryacu abivuga, twebwe mu itorero ryacu niko tubigenza. Bivuga ngo rero waguye muri icyo cyaha ntabwo ashobora kuza kudusaba ngo twongere tumusezeranye n'undi mugabo cyangwa twongere tumusezeranye n'undi mugore, ntibishoboka. Utugarutse ku mushumba nk'uko yabivugaga, avuga ko iki cyaha Bibiliya icyemera bigaragara ko cyanatanga n'ububasha bwo gutandukana kw'abo bantu bashakanye mu gihe uwo muntu abigize ingeso. Havumbuye ko n'ubundi wasambanye abari umwe, havumbuye ko ari umugabo akagenda cyangwa se umugore, uwo muntu waba usigaye mwamufata mute? Mwamubwira ngo uzakomeze wihangane by'iteka? Ubundi sinatwe ni Bibiliya ijambo ry'Imana kugira ngo wenda n'abakurikiye ikiganiro tutabatera urujijo. Nta gitorero ritanya, nta nubwo waza ngo uvuge uti pastori dore twashakanye mfite ibimenyetso bifatika ko yasambanye, ni mututanye gatanye ibera mu nkiko. Ariko itorero ryo ntiritanya, risezeranya n'umuntu kubana karamata. Ariko iyo umwe bigaragaye ko yakoze icyaha, riramuhana rikurikije uburyo rihana n'abandi bakoze ibyaha runaka. We wasigaye rirakureka. Ariko aho nashaka kuvuga nuko iyi nzego zibifitiye ububasha za leta zibatanyije kubera icyaha cy'ubusambanyi, wowe utarakoze icyo cyaha ntiwabakondane, kuko Bibiliya igaragaza ko wananiwe kwihangana udashobora kubakondana. Wowe uguma mu itorero ariko itorero ntiryemera kugusezeranya. Niyo mpamvu nacyo ugomba gukora imibare ukavuga uti ariko se kuko twashakanye yabonetsweho n'ingeso z'ubusambanyi, ninjya gutana nzashobora kubigisha ubaziko nk'uko Bibiliya ibivuga? Cyangwa reka nsenge Imana cyane kugira ngo ndebe ko uyu mugenzi wanjye hazabaho guhinduka ko mu mutima karekiza ingeso, no gukomeza kumwigisha no kumwereka ko nkeneye kubaka no kumwereka ingaruka zo gusenya, kuko birashoboka ko nunatana nawe utazashobora kubigisha ubaziko nk'uko Bibiliya ibivuga. Ibyo ubishyira ku munzani ukabipima. Ntago rero niyo waba izo ngeso atari we wazadutsweho ntiwavuga uti dore uwo twashakanye yarasambanye kandi Bibiliya irabyemera nimwongere mu nshingire. Oya, nk'uko pasiteri yabivuze, uwo dushyingira n'ugize ibyago byo kubura uwo bashakanye batandukanyijwe n'urupfu nk'uko tubivuga mu kubasezeranya. Hari ikintu pasiteri yakomojeho kare cyo kuvuga ku guha umwanya umudamu mukaganira, ndetse cyangwa se n'umudamu gutyo nawe agaha umwanya umugabo bakaganira. Ariko nanone mbaza pasiteri David, ese iki kibazo gihari uyu munsi umudamu arabakorera karongi, urugo rwe rurino, undi nawe wenda ni umugabo ashinzwe umutekano akazi ke, ntago rwose ntiwavuga ngo akora kuri uyu munsi ngo aruhuka kuri uyu akazi k'umutekano ni nk'ubuganga. Noneho kandi wenda ashatse wa mukobwa wari ushoboye ibintu byo
byo kujya muri sinzi bya bintu bajya muri expo akajya akaba ari wa muntu bitangwa zikuryoshya uyu mugabo akabara mushatse akamugeza hariye uwo mwanya akazi kabo ntikabemerera ko ibyo bihe babibamo ni iki mubabwira niba iyo abo bantu bateye gutyo cyangwa iyo bazanye imishinga bafite ako kazi kameze gatyo mubategura bate kugira ngo abo bantu bazabashe kwihanganira izo situasiyo kuko aribwo buzima baba bagiye kuzabamo kuko ashobora kuba ari umuganga ahangaha I Kanombe wenda undi akaba ari umuganga igisenyi kandi bakaba batareka akazi abo bantu bifata bate kandi abo ngabo nibo ujye usanga kenshi habaye mu izo risque zabaye nkuko nguko zo gutandukana twabivuzeho mushumba nawe yabivuze icya mbere n'urukundo burya y'urukundo ruhari ariko atari rwa rundi rw'uburyarya atari rwa rundi rw'abantu b'iki gihe y'ukunda umuntu mwamara gukundana iyo mugiye kubaka urugo twavuze ko ari ukubitegura ari umushinga utegurwa ntago bivuga ko uyobewe waho umugabo akorera hari n'ikintu utavuze Shoba no gushaka umugabo ari umusirikare mwamara kubana akajya mu butumwa bw'akazi hanze y'igihugu akamara y'umwaka cyangwa se akamara y'umwaka n'igice yagaruka mu gihe gitoya akabagiye ahandi rero ibyo ari byose ubuzi ko ugiye kuba ku rugo kandi ubuzi imirimo umugabo wawe akora urukundo umukunda rugutera kwihanganira ibyo wahura nabyo byose akaba ari utekereza ntugira abandi bagabo utekereza igitangaje rero ibyo bigendanye nayo makosa agenda abaho menshi nta nubwo aba ku bagabo bafite abagore bakorera kure gusa cyangwa se ku bagore bafite abagabo bakorera kure gusa ahubwo hari nabagabo babana nabagore n'abagore babana n'abagabo ariko ayo makosa akabaho bivuga iki rero ni ingeso ntago twavuga ngo nuko umugore ari kure cyangwa nuko umugabo ari kure ni ingeso mbi iba iri mu muntu rero urukundo nkuko bibiliya nayo ibivuga bibiliya itubwira ko urukundo rwihanganira ibintu byose kuba umugabo ari kure si ikibazo umukunda kuba umugore ari kure si ikibazo umukunda igihe azazira muzabonana ubu ngubwo byaroroshye kubera ikoranabuhanga uramuvugisha mukavugana akakubaza uko umeze ukamubaza uko umeze ukamubwira akakubaza uko abana bameze ubuzima bwaroroshye mukavugana atari hafi ariko rwa rukundo mufitiye rukagutera kuba utamuhemukira rero urukundo nyarwo narwo ni inkingi ikomeye mu kubaka urugo rukabaho kandi rukaramba kandi rugatera imbere ntihagire ikirusenya aho ngaho twahuza n'ikindi muri rwa rukundo na ya mibanire myiza y'umugabo n'umugore tuzahasanga umugabo ushobora kugira ikibazo akagira ibyago akabura umugore we cyangwa akagira ibyago akabura umugabo we kubera urukundo yakundanaga na wa mugabo kubera urukundo yakundanaga na wa mugore akavuga ngo nta muntu nabona wandutira umugabo wanjye nta muntu nabona wandutira umugore wanjye biterwa n'urukundo ahubwo twakongeraho yuko abantu babuze urukundo rwuzuye muri kino gihe ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye ko gucinya uwo mwashakanye bidaterwa nuko mubana distance ariko nange ndagira ngo nkubaze ufite ibyo bitekerezo ni kuri umukobwa ukabushatse umusoro wenda wowe ufite imyaka 30 iyo myaka 30 kubu yimaze udasambana byakunanira kwihangana ku mugabo wawe cyangwa umugore wawe yagiye gukorera kure kubera inyungu z'umuryango ubundi umuntu ntakwiye gutinya gusambana ashingiye ku guca inyuma uwo mwashakanye gusa akwiye kubitinya ko ari icyaha ku Mana Yosefu yanze gusambana na nyirabuja ariko amubwira ijambo rivuga ngo sinshobora gukora icyaha kinini kingana gutyo ngo mpemukire Uwiteka Imana yanjye tuzibukire gusambana
tureke ingeso mbi kuko ari icyaha ku Mana mbere yuko tubibuzwa no kubabaza bagenzi bacu. Narekera reka twerekera ku musozo, niba hari ubutumwa wenda pasiteri yatanga ku badukurikiye ndetse na mushumba kaza kudusozereza agira icyo abwira wenda n'urubyiruko n'abantu bubatse ngo muri iki gihe n'abantu bitegura kugira bagira ubutumwa bugufi babagenera. Ubutumwa natanga ndahera ku rubyiruko ruteganya cyangwa se rufite umushinga wo kuzubaka urugo agashaka umugore cyangwa agashaka umugabo, ndababwira ko kubaka urugo ntago ari ugukina, ni ibintu ugomba gusengera, ni umushinga ugomba gutegura mbere. Kandi hari benshi abantu babazi bagiye bubaka ingo zikagira ibibazo, ntawe ugomba kumva ko urugo rwawe ruzagira ibibazo iyo wateguye mbere ugasenga Imana ukitonda Imana iragushyigikira. Rero nkaba natangaga ubutumwa ku rubyiruko ko bakwiye gusenga Imana bakayoboza inzira. Iyo wayoboje Imana inzira irakuyobora, kandi wakubaka urugo ukabuzi ko utagiye kubaka urugo rw'amezi atatu, rw'umwaka umwe, rw'imyaka ibiri, ugiye kubaka urugo rw'igihe kirekire. Ibyo bikazagutera gutekereza neza no kuzihanganira ibyo uzahurira nabyo byose mu rushako. Ariko si nkutera ubwoba, kuko mu rugo habamo n'imigisha, habamo n'ibyishimo, habamo n'ibyiza. Nkongera rero kwibutsa abashakanye nabo, abagabo n'abagore, yuko bakwiye kurushaho gukundana bakirinda amakosa, cyane cyane ya makosa mato mato atuma usanga umugore yarakaye, umugabo yarakajwe n'ubusa, ukagira ngo uwazanye umuntu ugiye kuzaza wirirwa ugenzura, umugore akumva ko agiye kuzaza yirirwa agenzura umugabo ku tuntu twose, umugabo nawe yumva ko akwiye kuzaza agenzura umugore ku tuntu twose, ntago ariko rwubakwa, ahubwo urugo rwubakwa no kwizera n'icyizere na rwa rukundo twakomeje tugarukaho. Kuko tuzagaruka kuri kino kiganiro, ibindi tuzabigarukaho ubutaha. Murakoze, tubifurije kubaka urugo rwiza rw'umugisha. Amen. Hanyuma nange icyo nakongeraho, ndabwira urubyiruko ko umuntu muzabana karamata, umuntu muzabana iteka nk'uko Bibiliya idusaba, mujye mwitonde. Ubwo kwitonda ntugahubuke biri mu bintu byinshi tudashobora kuvuga ubunona. Icya kabiri, abamaze kubaka urugo, ujye ushaka ikintu cyatuma wubaka, ntugashaka icyatuma usenya. Akenshi hari igihe uba ubona umwe mu bashakanye atoratora utuntu twose kandi tuganisha gusenya. Ujye utoratora udutuma wubaka, ujye wumva abajyanama bakugira inama yo kubaka, nawe ujye wubaka ingeso zituma wubaka, ntukubaka ingeso zituma usenya. Urugo ni umugisha. Hari uwanditse aravuga ngo ni ijuru rito. Ndetse ku ijambo wenda ryatuma muzasesengura, nta nubwo Imana yubaka umuryango umugabo n'umugore yabashyiriyeho kwihanganirana. Kubera ko kwihanganirana biza ari amaburakindi. Ubundi Imana yashyizeho umuryango ngo umwe abere undi umunezero n'undi abere undi umunezero. Igituma rero mwihanganirana, mubidabindana, ubwo iyo haje kwihanganirana kiba ari nk'ikigeragezo. Ntabwo umugabo abereyeho kubera umugore ikigeragezo, n'umugore ntabereho kubera umugabo ikigeragezo ngo mubone kwihanganirana, umwe abereyeho undi umunezero mu izina rya Yesu, kugira ngo urugo rube urwe ibyishimo. Usanga kubera ingo Satani yazikizemo ibibazo, umugabo n'umugore babana bihanganirana, niyo mpamvu usanga abagabo batinda hanze, yagera mu rugo akumva abuze amahoro. Ntabwo urugo ari ikigo ukwiye kugeramo ngo ubure amahoro. Nta nubwo yaba ku mugabo yaba ku mugore urugo, ahubwo ahantu waba uri hose ubucika ngo ujye mu rugo, kuko ariho umunezero uri. Imana rero ibahe umugisha. Reka dusenge.
turagushimye Yesu, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye imbabazi zawe n'imbaraga zawe. Dusabiye urubyiruko kugira ngo ubabere umucyo, ubabere urumuri rwo kubakana ingo na nabo ubona ko bazubaka. Dusabiye abashakanye kugira ngo ingo nyinshi Satani yazishyizemo imivumo n'abatarasenye ngo babanye bina kubera Satani, ingo turazisabiye kugira ngo zibe ingo z'ibyishimo n'umunezero n'umugisha uva kuri wowe. Urakoze kubikoze, ni mu izina ryawe rya Yesu tubisabyemo.